Muri iki kiganiro na Banyampinga, Senateri Tito yavuze ko umuco warangaga u Rwanda rwo hambere, ko nta kwiba, kurya no kunyereza ibya rubanda byabagaho kubera ko cyaziraga. Yabwiye Banyampinga ko kera ibyabaga bigenewe umuturage nta muntu wabinyerezaga. Ati: "Ariko uyu munsi usanga abishoboye basigaye bahemuka, bakarya iby'abatishoboye." Nta muntu wagiraga nabi utishoboye. Ubu rero tubagirira nabi buri gihe, turabarya tukabamara. Urumva rero, nubwo tutakigira izo za kirazira, yewe n'amadini yaje ntabwo yatuzaniye za kirazira ku ntuza ngo zigire. Idini riravuga ngo bo ngo ndibwa ndakora icyaha, bakabwira ngo: "Ah, ni we n'Imana." Ariko wibye igihugu urakirangije, Imana izaba itega igihe uzapfira, aba aribwo muganira. Yabajijwe ibibazo byinshi, ariko umwe muri ba nyampinga wari ufite ikibazo kijyanye n'uburinganire ndetse n'ubwuzuzanye mu miryango akaba yakibajije muri ubu buryo. Bamwe ntabwo bumva ko uburinganire ari ubwuzuzanye, ahubwo bumva ari ubusumbane. Hamwe nk'uko abagabo babyita ngo ni imitwe ibiri mu muryango, ugasanga bumva ko umugore yaje aje nko gusimbura umugabo, ntabwo bumva ko ari ubwuzuzanye. Nagira ngo numve icyo mubivugaho cyangwa se n'icyo mwakora kugira ngo bikemuke. Murakoze. Mu kumusubiza, Senateri Tito Rutaremara yamusubije atanga urugero rwo guteka mu rugo, aho yibajije impamvu umugabo mu rugo atateka, ariko muri za hoteli ugasanga aribo bateka. Ibi yabegeranyije n'u Rwanda rwo hambere uko byakorwaga. Kera umugore yavaga mu murima kare agataha kugira ngo ajye gutegura byose, wowe ugasigara uhinga. Buriya abantu bagiye babyica, ahubwo ku ntuza bagenda babyica. Iyo rero iyo situation y'uburinganire n'ubwuzuzanye ni indangagaciro u Rwanda ubu rurimo rugerageza kwigisha ngo byinjire mu mico y'Abanyarwanda. Abajijwe ibijyanye no kwambara bikini mu marushanwa, Senateri Rutaremara yavuze ko kuri we ntacyo bimutwaye, kubera ko mu muco wo hambere bambaraga ishabure. Kuko mu Kinyarwanda ko cyagiye gikura kinjiramo n'ubukirisitu, baragusaba ko wikwiza. Niko umuco ugenda ukura. Igihe ku bwanjye ntabyo abandi icyo kora bo igituma agenda ntacyo bimbwira, ni uko valeurs z'amadini nzifata buke. Twegereye bamwe muri ba nyampinga ngo twumve icyo bavuga ku kwambara bikini. Bitewe n'aho ugiye mu marushanwa, nk'urumva nyine nk'ayo marushanwa ya Nyampinga w'isi, urumva ko bagusaba kwambara bikini. Njyewe personally ndumva ntabikora, nubwo nareka kujya muri ayo marushanwa. Kugira ngo ube nyampinga, numva ko waba ugiye muri compétition ukajyamo wese, icyo bagusaba ko ari cyo ukora. Ni ku munsi wa karindwi w'umwiherero, bikaba biteganyijwe ko ikamba rizambarwa tariki ya 25 z'ukwezi kwa kabiri. Andrew Kareba, Televiziyo Rwanda, mu karere ka Bugesera.